Karame mama. Kubera iki papa avuga ngo munjyane mu cyaro, mubona mbabangamiye? Suzi impamvu se? Papa wawe rero ntabwo aba ashaka ko kukubona imbere yiwe. Urabona inzu tubamo ni chambrette, ntabwo aba ashaka kukubona urara imbere yiwe. None se ikibazo ni njye cyangwa ikibazo ni inzu mubamo? Ikibazo ni inzu tubamo, nawe uba ubibona. Ese mwazubatse indi niba muba mubona iyi ngiyi babangamiye? Kandi niyo tubamo nayo ari chambrette, nayo dukodesha. Se tuzubaka dufite ubushobozi? Aha njyewe ngumva numiwe cyangwa ndabacura. Nabyo birimo. Nabwo uba ubona ukuntu muba murwanira irindazi rya desa, mukubitana amasafuriya, mugira gute? Gusa ubwo urumva. Njyewe rero sinzajya mu cyaro, ibyo yigira byose. Ntazagushuke ngo ujye mu cyaro, kuko ubuzima bwawe ntabwo wabushobora. Gusa nazajya nkuraho irindazi, nyogokuru yajya arima buri munsi. Reka reka, reka, niba wemera ko ibijumba uzajya ubishobora. Yego ko ibijumba se, kuva naho sindarya ibijumba, wabona ariyo mpamvu bavuga ngo njye mu cyaro. Rero nawe ubu ngubu ugomba kujya witwara neza, ukarya ibyo ibibonetse byose nyine, ukihangana. Ubu se yagiye mu kazi? Yagiye mu kazi, ubu noneho aratwica nataha, umva. Ubu se ko inda y'umuntu imwe itangiye kumunanira, niba bababirira? Nanjye ni Kandi ntabwo azi ko nshaka agasaza kanjye. Shaka musaza wawe. Ariko mama, namwe ibintu mwakoze ntabwo ari ibyo. Ubundi se burambarara hagati yose. Ese mwana wacu, twabigenza gute? Imana irihangana. Uzi ko wa mwana twigana ujya uza kunsura yambwiye ngo iwabo ngo bafite ibyumba byinshi, cyangwa nzajye kwiberayo? Se nawe ubona ntacyo mbamariye? Kirahari, kuko uri umwana wacu, nta hantu twagushyira. Ndumva ndi kugufasha gutora imboga, papa se yaza akabikora. Ariko umenye ko nawe aduhahira. Araduhahira se, wabirya ni amahoro bikamanuka mama. Nk'ubu ku ishuri nsigaye nsubira inyuma. Yewe sha, cyaza reka nkubwire, se ubundi wamukundiye iki? Namukunze none se ubu ngubu twakubyaye ukavamo umwana mwiza? Mwambyaye kubw'impanuka, ariko kubera ko Oya, ntabwo na twabitekerejeho. mwakunze. Oya, ni kubw'impanuka mama. Erega impamvu abagutura uriya mushiha Nawe ntiyakugurira igitenge. Niba waramukundiye ikintu, byo mba nibaza, iyi kanzu nyimaranye imyaka ingahe? Jya wihangana, ariko ubuzima turimo ntabwo ubuzi. Ubu ngubu izi mboga wabona turi buzirishe ibijumba. Ibijumba se nako hapi nawe, icyo atakora ni ukuduha ibijumba. Sha mama, njyewe ndanumiwe. Se ubundi papa wamukundiye iki? Reba ku gatenge kazima kugurira, ibyenda byaracitse. Noneho iyo ugeze dore ngo iyo misatsi ntiyagusokoresha ngo niyo mpamvu ngiye nkubwira ngo mwabyaye kubw'impanuka. Si njye kintu wagize mu buzima bwawe cyakubangamiye. Umva mwana wawe. Impanuka zo zarabaye, kuko igitenge ntabwo aricyo kigezweho. Kubona twariye nibyo bya mbere, kumva niyo nakambara ubusa ariko ukarya. Sha mama, inga ngende, inga kukubwira, nongere nicareho gatoya. Se mama, ko mu ijoro hagati njya kumva nkumva uratatse ngo ah, papa abakunize, abakunize? Kandi ubwo bugambo bwawe nibwo butuma agiye kukohereza mu cyaro. Jya mu nzu ujye koza ibyombo vuba. Mbese ubwo uransubije? Ndakubwiye ngo jya mu nzu vuba. Ntabwo unsubiza. Ihute, jya koza ibyombo. Wawe n'inyamakuru nta kundi. Ariko mana, ubutaha uku kwezi iyi nzu ntabwo, iyi nzu ingana n'ikibiriti ntabwo nzayishyura. Nishake nzajye mu itagira umuriro, itagira urugi, ariko iba ifite icyumba umwana azajya araramo. Halo, ndacyari kukumva nanone 5 kuri 5. Oya, uzi se ye, nari nagiye gushaka ahantu uduceri rwose ndatubonye, ndabatereka nitahire. N'ubundi iby'isi n'iby'isi, ntabwo nazakomeza gushakisha amafaranga. Ayo natunze yose se ubu ngubu hari ayo mfite ubu muri kano kanya? Neza se, neza narigeze mu neza ne. Kara. Ngwino hano. Yego, akira, vugana na nyogokuru. Reka mugomba kuvugana na nyogokuru. Nyogokuru wacu? Nyogokuru mu cyaro. Karameka. Eh? Oya, nanjye nari mbakumbuye. Eh? Oya, papa se sajya bimbwira ko uba wanshatse ko ari uko nta phone ugira. Umwana se tuga telefone. Nzaze kubasura. Oya, kandi turi kwiga. Uyu uzajya ariko azaza aratanana ubwo uzajya. Ariko kuba uri guhatira umwana kujya mu cyaro. Karameka. Ii, ndacyari kumva. Eh? Kabanza uvugane na nyirakuru, mubwire ejo ko uzajyayo. Oya rata, kandi ndacyari kwiga, ninsoza nzaza. Uzakomereza amashuri. Ariko waretse guhatiriza Oya. umwana ibyo adashaka. Ubwo nyine ne Wapi, ni papa uba uri kubimatira, kandi njye ntabwo mba mbishaka. Ntabwo ushaka kujya kubasura se? Kubasura nzaza muri vakansi. Azabakira. Ariko uba wamurambiwe. Ntabwo namurambiwe se? Si Uze umwana wawe. kumbariza papa ikintu kiba gituma ashaka kunyirukana. Njye nkwirukana se? Ha, wibeshye. Kumwohereza Wibeshye. n'igihembwe kitarashira. Mwaje se? Papa, uzi ubusambagira. Ejo se wahashye? Dusigaye duhora dushwanira ibiryo njye nawe. Ngaho nyumve, ibyo ni ibyo kubwira nyogokuru wawe. Ii, Mwana wa mama. Na mama arabizi. Ii, Sana. Sawa. Wamukopye, kuki udashaka kujya kwa nyogokuru wawe? Kandi tukiga. Ese kukwiga ntabwo wagenda ugakomereza n'amashuri? Kujya nzabanza nsoze kwiga, ubundi mbone kugenda kwa kaka. Ese mwe mwana we, bareka mujye mubaza nuko ubu njyewe ubona nkwanga? Za mama wamvugiye. Nyine ubona nkwanga. None se kuki utamwanga, kuki uri gushaka kumwohereza Ese mu cyaro vakansi itaragera? Uyu mwana amaze gukura, uyu mwana amaze gukura, agiye kaganire Washaka nawe. ko nguma ndi umwana se? Narakuze, ntabwo ndakura ngo mbe mukuru ku buryo nzajya kuba kwa nyogokuru. Wimuhatiriza ibintu adashaka. Mbese reka mbabaze ikibazo. Hagarara. Yo Mbese kukubona. urahishije, ndetse umugore wanjye ko mbona none Hari agatenge kawazi se? Jya umumbwirira, mwana we. Ne, Jya umumbwirira. Ntukivange mu byanjye na nyoko, ha? Ese n'ababibona? Ntukivange mu byanjye na nyoko. N'ababibona. Simba mbibona, reba reba, kuva Ako reka kuva mbabwire. namenya Basi ubwenge. basi basi, njye ngenda. Nambaye iyi kanzu. Nyine njye ngenda nirigweyo, kubera ko mbona urusaku mufite ahangaha, kurwakira njye biba byananiye. Ni ukuri njye nigendera nirigweyo. Utahe nimugoroba. Enze nimugoroba. Uze nimugoroba. Na nimugoroba ni Usanze ukujya nza tukiryama mwese hasi. mwacira igiti nkabazirika. Usanze tudafite amahoro, urabona utubaza ngo ntabwo twatetse, badusigiye yo guhaha. Oya, muzanire za mboga. Nzanira ka kabiswi ariko njye. Za mboga wakuye muri biriya bishanga n'izuba ushaka. Ariko Izi mboga uba watuzaniye ngo tuzirye, nta runyanya, nta ki. Niba se bananiye, mwaciyeho mukagenda mwese, nimujya mu cyaro. Ati ibi biboga byawe bisubize ahantu uzanye. Dore ngibi, dore twiye tubikukora neza. Amasafuriya yanjye do agiye kuyamara yamena se. Waguze se? Eh, niwe wayaguze se? Iyo Niwe wakuye iwanyu? Iyo uri gucukura mu birombo yanobozamo. Yes, nubwo mu birombo harimo amasafuriya Mwana, mu cyaro. jya umbwirira. Neza ngerageze ugiye kuntu bimeze, banza banza. Uzirye wenyine. Mubireke kuzirya. Erega ndakubaha, nuko uba ufite ibintu nazi. None se niba unyubaha, kubera ko wumva ibisozi ushaka kumva ko nakuvuga ngo ujya mu cyaro gusura nyogokuru wawe ukabyara? Asa umwana umwe niba akunaniye, urumva uzabyara None se undi? kwa kora barimo barubaka, bari kubaka, abandi bari kubaka rwose amazu, twebwe turi aho ngaho turi mu mandazi, twebwe buri ndabona 1000 mugahita mukirya, abandi bari Si kwiyubakira. inshingano zawe se? Nzajya nirwa mbahahira mubyukira mwicaye rwose muri amavazi. Mama, rekana na papa, uretse nawe. Reka nkwereke. Ugiye kumwereka iki? Ese mama, katakugura agatelefoni, ubundi muvuganira Ko ku telefone uyu nguyu. Njyewe se ko nirirwa niratira mu baturanyi bandambiwe? Ewe, Utira se ugiye guhamagarana? Se Ugiye guhamagarana? Telefone si iberaho ngo ikore iki? Si Ihamagare se nyine, uba ukeneye nde ko mba ndibuze neza abahari? Mbese ni akazi azabona, ni akazi azabona. Ntabwo ari No ku ukubizabona. ishuri iyo bahamagaye tugasanga phone yawe itariho, mama se bagahamagaye bamubwira None ikibazo nta umwana we phone. yagize. Munsi uriya mwarimu yaramamagaye numva agize umujinya, munsi naje ku ishuri nzakumanika wakigo kiba gifata ukarasa umwarimu ngo. Ah, ubwo aba yamwiyenjeho. Eh? Kubitira umwana uzajye kubibaza ati icyo Nimusanga ku ishuri. Nzahita nkusatura. Ne, ibyo bintu. Banza nyine wumve, banza wumve. Buriya rero Ibyo bintu urabikora. ni uko mwifata mugashyigikira amafuti. Ne, sinavuga ngo wirukanke. Yifate arasa umwarimu ingwa. None se niba impanuro se yazikurahe, niba ataha ukamukubita, ukamutuka? Baramuhamagara. Baramuhamagara bati nibankubite. Narwo gukubite. Banyice. Munsi yaza ku ishuri nzakumanika, nzagukubita, ye baba we. Mama papa nawe akaza. Abarimu, umwarimu ukwiye kumwubaha, akwiye kugukubita, urumva? Ibyo kuvuga ngo ujye kumurasanga ibintu by'ingwa, ingwa zimurasa nka None se ubimubariza hano mu rugo? Bigora. Mbimubariza hano mu rugo, nuko sinzi ukuntu nindamuka nkusanze ku ishuri neza neza, ugiye kundwaza umutwe neza, ndagukubita n'abaturanyi bazahita bagira iki? Ntunkubite. Babimenya. Umwana. Mama zanjye. Sabuni gusa nzamusanga ku ishuri. Uzamusange ku ishuri. Keka sinzamusanga ku ishuri, nawe uzanjye inyuma, nawe urebe, mwese nzabakubitira mu kigo. Ariko ubu uvuga ngo uzakubita, urabona wadushobora? Wirinde uvuga gutyo kuko wabaye imana. Urashatse nabi cyakoze. Abandi baba Bana badashatse. yanjye, umva. Shatse nabi wagiye se komanyoko. Ubona se kugenda ari ibintu bigize? Mwana wa Yizire. Yizire, papa nawe akazagutera ubwoba. Oya, ntabwo twakwinjira muri iriya nzu. Sizi imboga uba wahashye. Kanadukubitira. Ngwino. Iriya nzu iriya undi ni inzu Turi babiri, turi cyangwa ni Ntabwo ari inzu. ni ikibarangasha? Okay, sohoka ne, sohoka ne, sohoka, sohoka, sohoka. Ahubwo urebye nawe niwe twayifungiramo.